ngwino utuyobore mwamikazi w'i Karumeli, ngwino utuyobore. Turi ingabo zawe Mariya, turi abana bawe Mariya, ngwino utuyobore. Tugire inama tutayoba, ngwino utuyobore. Mwamikazi w'i Karumeli, ngwino utuyobore. Mubyeyi w'i Karumeli, ngwino utuyobore. Kiliziya y'umwana wawe isabira amahoro, Kiliziya y'umwana wawe isabira amahoro, Kiliziya y'umwana wawe isabira amahoro. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Kuzwa butatu butagatifu, uko mwatoye u Rwanda mukarugira Isirayeli ya kabiri. Kuzwa butatu butagatifu, kuko mwatoye u Rwanda mukarugira Isirayeli ya kabiri. Kuzwa butatu butagatifu, kuko mwatoye u Rwanda mukarugira Isirayeli ya kabiri. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nihasingizwe umubyeyi w'icyubahiro w'Imana, uje mu izina rya Nyagasani. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Nihasingizwe umubyeyi muziranenge, uje mu izina rya Nyagasani. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Nihasingizwe inyenyeri yo mu rukerera, uje mu izina rya Nyagasani. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amahanga yose nayoboke kandi arate umubyeyi w'Imana, uje mu izina rya Nyagasani. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, hubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nihasingizwe Nyir'ubutagatifu wa Isirayeli ya mbere n'iya kabiri. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu,
nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Rurema bintu turakwitabye, karame dukize ubwandu tubutura n'umutima, umutima ukeye kawanjye ni iki? Gushaka kwanyu naba ariko gukorwa kuri njye, kandi icyo mushaka kinyuzurizweho. Nabyemeye. Nihasingizwe Imana Rurema ushobora byose, waremye ijuru n'isi, waremye muntu amwishushanyije. Nihasingizwe uhoraho nyir'ububasha, watanze umwana wawe Yezu Kristo w'ikinege, akaza kubohora mwene muntu wari waramwigometseho. Nihasingizwe nyir'ububasha n'ikuzo n'icyubahiro. Nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani, nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani, nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nihubahwe Imana Data mu mahanga yose. Nihubahwe Yezu Kristo wakijije muntu. Nihubahwe Roho Mutagatifu umuhoza. Niharatwe kandi hayobokwe umubyeyi w'isugi Bikira Mariya Mutagatifu. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe n'ubu n'iteka ryose. Ingabo zose zo mu ijuru nizikubahe wowe ushobora byose. Wubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe n'ubu n'iteka ryose. Abaserafimu n'abakerubimu nibagusingize bakubahe wowe Data ushobora byose. Imitwe 9 y'abamarayika nikuramye igusingize ikurate wowe Data ushobora byose. Wubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ingabo za Mariya nimusenge, ingabo za Mariya nimusenge, kandi abadasenga barasigaye.
ndagusingiza Mariya. Mariya n'umubyeyi w'abana, Mariya n'umubyeyi w'abakene, Mariya n'umubyeyi w'abakene, kandi n'umwamikazi w'amahoro. Ndagusingiza Mariya. Mariya yatubyariye umukiza, Mariya yaduhesheje amahoro, kandi ntakacogora kudusabira. Ndagusingiza Mariya. Mariya yatubyariye Jambo, Mariya watubyariye Jambo, Imana n'umucunguzi wacu. Ndagusingiza Mariya. Hahirwa abantu bakumvira, hahirwa abakwiyegurira, ntabwo bazahura n'ibyago byo mu isi. Ndagusingiza Mariya. Bamenye ko twaguhawe n'umukiza, bamenye ko twaguhawe n'umwana wawe, abatajya bakwiyambaza bari kure. Ndagusingiza Mariya. Hahirwa abantu bakwimitse, bakwimitse mu mitima yabo, no mu ngo zabo ukazituramo. Ndagusingiza Mariya. Wowe mubyeyi wa Kiliziya, hahirwa abana bawe bose, bagukunde bakanakwizera. Mama, ndagusingiza Mariya. Hagowe abantu baguhunze, hagowe abatajya baguha icyubahiro, abo bakwihunza bafite amakuba. Mama, ndagusingiza Mariya. Twebwe twese twakwihaye, dusabire umugisha ku mwana wawe, duhore mu gishura cyawe. Mama, ndagusingiza Mariya. Hagowe abantu baguhakana, hagowe abantu bakwimuye, bavuga yuko utari umubyeyi wabo. Mama, ndagusingiza Mariya. Dore inyenyeri yawe, dore inyenyeri yawe, dore inyenyeri yawe, Yesu Kristo, umwami n'umukiza. Bana banje, nkunda Kiliziya Gatulika ntagatifu.
nyibereye umubyeyi, abayirimo nabo bakambera abana. Bana banjye, mbasuye muri aya masaha ndi umubyeyi n'umwamikazi w'i Karumeli, nzanwe n'urukundo mbere ya byose, nzanwe no kubibutsa gukorera Imana mu kuri nta buryarya, nzanwe n'ibyishimo, nzanwe no kubwira isi ko igomba kugarukira Imana, ikitaza Sekinyoma n'abayiyobotse, maze imitima y'abatuye ku isi ikarangamira Imana mu kuri nta buryarya, kandi ikayobokana ukwemera, ukwizera n'urukundo. Iyo mitima iharanira kugarukira Imana Data umusumba byose. Bana banjye, Yezu Kristo akuzwe. Yezu Kristo akuzwe. Yezu Kristo akuzwe mu buzima bwanyu, bana banjye. Ntabwo ntandukana n'umwana wanjye Yezu Kristo, turi kumwe. Nimugirire ishaka Kiliziya Ntagatifu, muyikunde, muyikorere, mwiyegurire Imana kuruta byose. Nimuzibukire ikibi, nimuhunge umuriro w'iteka, murangamire Imana nyir'ubuzima kandi yo soko y'ibyiza byose. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, urukundo mbakunda ntirugira akagero. Umwana wanjye naramubahaye kugira ngo abakize. Umwana wanjye naramubahaye kugira ngo abereke Data wa twese, kuko ntimwari mumuzi. Umwana wanjye naramubahaye kugira ngo mumwizere, mumutuze mu mitima yanyu no mu ngo zanyu. Umwana wanjye naramubahaye kugira ngo abagabire amahoro ku bamwizeye. Nimwizere umwana wanjye Yezu Kristo, mumurangamire mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, mumuhabwe kenshi, niwe mugati wamanutse mu ijuru. Abasokuruza banyu bahawe manu, abayiriye bahawe ubugingo. Bana banjye, bana banjye, nzanwe no kubwira isi yose ngo ntigarukire Imana. Abayituye mwiyegurire Imana mu kuri nta buryarya. Nimureke ibibi, mukunde ibyiza. Bana banjye, Imana Data niyo soko y'icyiza cyose, Shitani ikaba isoko y'ibibi. Dore irajyana benshi mu muriro w'iteka, dore iratwara benshi ikuzimu n'ahandi, dore iratwara benshi mu buryo butandukanye. Bana banjye, ntimukibagirwe ko nababwiye ngo musenge,
kandi musenge neza mubikuye ku mutima nta buryarya. Nimwikuremo uburangare, mwegere Imana mu kuri kandi nta bwoba. Bana banjye, kuki mugira ubwoba bwo guhamya umwana wanjye Yesu Kristo? Kuki mugira ubwoba bwo guhamya umwana wanjye Yesu Kristo? Uwabatijwe wese agomba guhamya umwana wanjye, kuko yabaye umuhamya akimara guhabwa batisimu. Bana banjye, ntimukagire ubwoba, ntimugakurwe umutima n'imiyaga yo hanze aha. Nimwizere Imana mu kuri, muhamye umwana wanjye Yesu Kristo, muhamye urupfu rwe n'izuka rye, kandi muhamye ko ari muzima. Bana banjye, dore hari abakristo benshi bariho ariko bari mu buzima bwa gipagani kandi barabatijwe. Bana banjye, dore hari abanyiyitirira kandi ibyo bavuga atari byo. Murabe maso. Bana banjye, dore muri gukururwa na byinshi, ariko nimube maso kugira ngo na turiya duke mwahawe mutazatunyagwa umunsi wa nyuma. Dore iminsi mibi iba iri ku muryango w'inzu zanyu. Nimumenye gusenga kandi mwambaze kugira ngo mutagwa mu bishuko. Bana banjye, dore intwaro kirimbuzi ziri kurundarundwa mu buryo butandukanye kugira ngo ba bwenge bw'iyi si bazimarisha abantu. Niyo mpamvu nkomeza kubashishikariza gusenga, kandi mugasenga mutarambirwa. Bana banjye, isengesho ryanyu nzarikoresha byinshi mu guhindura byinshi ba bwenge bw'iyi si bariho batekereza. Bana banjye, reka mbabaze, ese muntu yaremewe iki? Yaremewe umuriro cyangwa yaremewe ubugingo? Bana banjye, umuntu ntiyaremewe urupfu, ahubwo yaremewe ubugingo. Ariko nimwe mwitandukanya n'ubugingo maze mukinjira mu rupfu. Bana banjye, dore urugamba, ariko nimuhumure. Nimusabire Uburusiya cyane, nimusabire Uburusiya cyane, nimusabire Uburusiya cyane, nimusabire Ubushinwa cyane, nimusabire Amerika n'ibindi bihugu bitandukanye mu migabane itandukanye iri ku isi. Bana banjye, nimusabire Afurika, kuko Afurika twayigize umutima w'isi duhereye mu gihugu cyanyu cy'u Rwanda. Bana banjye, dore Afurika yanyu ifite ibishyari rikomeye cyane. Hari bamwe bigira abami bashaka kunyaga Afurika ibyayo. Ndabasabye nimupfukame musabe cyane. Bana banjye, dore Afurika yanyu iribasiwe, iri gutezwamo intambara zitandukanye, iri gutezwamo ibyago bitandukanye, iri gutezwamo amakuba atandukanye n'ababwenge bw'isi. Bana banjye,
nimuharanire kuba mu isengesho mudasubira inyuma. Bana banjye, dore intambara ni nyinshi ziri gututumba mu mitima myinshi. Dore inzangano ni nyinshi ziri gututumba mu mitima y'abatuye ku isi. Bana banjye, dore umuriro. Dore umuriro. Dore umuriro. Nimwiyake ikibi cyose. Bariya babashuka ngo nta muriro w'Uwiteka uriho, barababeshya. Ahubwo baroreka roho zanyu. Bana banjye, dore ubugomeramana bwarakwiye no mu Rwanda bwagezemo, muri Afurika bwagezemo, na bino bihugu muvuga ngo birakomeye. Bana banjye, dore ubugomeramana aho bwatangiriye ni muri bino bihugu muvuga ngo birakomeye, hanyuma buhoro buhoro bigenda bigera no muri Afurika. Bana banjye, nimukomereye ku bukristo bwanyu, nimusenge nta buryarya, kuko turi muri Afurika. Turi muri Afurika. Turi muri Afurika. No hirya no hino ku isi turahari, ariko muri Afurika niho dushinze ibirindiro, kuko niho twageneye ko haba isoko y'amahoro, isoko y'ubwumvikane, isoko y'urukundo. Nimusabire kiriya gihugu kugira ngo nikimara guhasha umwanzi, intambara zimaze gucogora muri cyo, hanyuma amahoro asagambe. Namara gusagamba, isi yose ize kwakira amahoro muri icyo gihugu. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, Banyarwanda, nimwite ku iriba ryanyu ry'amahoro. Nimwite ku isoko yanyu, kugira ngo umwanzi adakomeza guhuha umuyaga benshi. Dore Uhoraho ushobora byose, ari we Data wa twese, yarahiye ko isezerano rye azaryuzuriza iwanyu. Naho mwakomeza kunangira, mugakomeza kurengwa, ariko ntabwo azigera yisubiraho. Isezerano ararikomeje. Ndabashishikariza gusenga, ndabashishikariza kuvuga rozari kenshi kandi cyane, ndabashishikariza kuvuga ishapule babare, ndabashishikariza kumva misa kenshi no guhazwa cyane, muhongerera ibyaha by'abatuye ku isi. Banyarwanda, bantu batuye mu isi, mwebwe mwese mundangamiye umubyeyi wanyu, ndabasabye nimuhugukire kwita ku nama zanjye, nimuhugukire kuyoboka uwa gatandatu wa mbere wa buri kwezi, nimuhugukire gusenga uwa gatanu wa mbere wa buri kwezi. Uzabikora ashishikaye, nzamuha umugisha. Bana banjye, nimuhongerere kuri iyo minsi, mwicuze, musenge, muhabwe penetensiya, kandi muhazwe cyane kuri uwo munsi, muhongerera ibyaha byanyu bwite, kandi muhongerera ibyaha by'abatuye mu isi.
Bana banjye nimwigomwe, isengesho ukoze wibabaza rigera imbere y'Imana na vuba. Bana banjye nimwambare intwaro zanyu, intwaro twabahaye mwizirambika. Ese nurabika intwaro yawe, iryo josi ryawe ugashiramo ibyo ntazi, uzarengerwa n'iki mu gihe umwanzi azaba yaguteye? Dore benshi barambitse intwaro zabo, bambara ibyo ntazi. Biriya byo ntazi muba mwambaye, muzi biba byaraturutse he? Muzi biba byarakorewe he? Bana banjye nimwumvire. Hari urukundo n'umubano, Imana ibihari. Urukundo, urukundo rwa Kristo rwadushize hamwe. Nimuze twishime kandi tunezerwe, dutinye kandi dukunde Imana nzima. Twese hamwe turabavandimwe. Nimusabire umuryango mugari ari wo Kiliziya Ntagatifu Gatolika, musabire abasaserdoti, musabire abiyeguriye Imana, musabire intumwa zose zatorewe muri iyo Kiliziya zamamaza Yesu Kristo, zikamubera abahamya mu bantu. Bana banjye mwese muri intumwa, ikibatandukanya nuko buri umwe agira ubutumwa bwe. Bana banjye, iyo muhabwa batisimu cyangwa iyo muhawe batisimu, buri wese hari ubutumwa ahabwa bwo kuba umuhamya w'umwana wanjye Yesu Kristo. Urugero waba urimo rwose, uri umuhamya w'umwana wanjye. Nimukomere ku mihamagaro yanyu, nimukomere ku rukundo umwana wanjye yababibyemo, kugira ngo mudahuhwa n'imiyaga. Bana banjye, zira ntwaro kirimbuzi nimusenge, nimusenge, nimusenge kugira ngo mutagwa mu moshya. Nimusenge kugira ngo mutagwa mu moshya. Nimusenge kugira ngo mutagwa mu moshya. Mu minsi iri imbere hari ibikomeye mu gihugu cyanyu. Nimusenge. Dore urumuri rw'umwana wanjye benshi bararwitaje, ahubwo bari mu icuraburindi. Dore urukundo rw'umwana wanjye benshi bararwitaje, ahubwo bari mu manjwe y'isi. Dore impuhwe z'umwana wanjye benshi barazitaje, ahubwo bari mu muriro. Nimuvuge ishapule y'impuhwe z'Imana kenshi kandi cyane. Ntimukarare mutayivuze, muhamagara impuhwe z'Imana. Nimwubahirize isaha ntagatifu yo kuri Gologota, kuko iriya saha ntagatifu inyibutsa byinshi. Nimwifatanye hamwe nanjye
murangamire umwana wanjye wahinguranyije icumu mu rubavu rwe, murangamire ububabare bwe butagatifu, murangamire ibikomere bye bitagatifu, 5 n'icya 6 cyo ku rutugu cyamusheja yagize kubera umusaraba wamushenguye. Nimurangamire bana banjye uruhanga rwe rutagatifu rududubiza. Nimurangamire bana banjye umwana wanjye aho amanitse ari ku musaraba kuri iyo saha. Nimumwigane mu migenzo ye mitagatifu, nimumuhamagare kenshi aze abamara inzara n'inyota. Nimwifatanye nanjye kuri iyo saha kuko nari munsi y'umusaraba we amaze gutanga. Uwo munsi iyo saha nagize agahinda kenshi, nagize umubabaro mwinshi. Umwana wanjye bamumanura ku musaraba bamushira ku bibero. Narababaye bitavugwa, umutima wanjye urashwanyagurika, natereranwe, abantu bampema, inshuti zimpema, abavandimwe bampema, imiryango impema, abo nari nturanye nabo bampema, ngo dore ka turebe ibye aho bigarukira. Ariko Imana ntiyantereranye, Data wa twese yambereye ikiramiro muri byose. Bana banjye, kuri iyo saha ndi umubyeyi w'impuhwe, nimundangamire. Bana banjye, nta muntu n'umwe wababara nkuko nababaye. Narababaye ndihangana kandi nshingura byose ku mutima. Uyu ni umunsi wanjye by'umwihariko, Kiliziya izirikana umutima wanjye mutagatifu, umutima wanjye utagira inenge, umutima wanjye wababaye, umutima wanjye washengutse. Bana banjye, narababaye cyane. Nimurangamire uruhanga rw'umwana wanjye, muharanire kwinjira mu ijuru, muharanire bana banjye kwinjira mu bugingo aho kujya mu muriro. Bana banjye, mbifurije kuzagira mwihirwe ry'ijuru. Bana banjye, hari abanshidikanyaho ko napfuye nkaba ndi mu gituro. Oya, ntabwo ariko bimeze. Bana banjye, yego narapfuye, ariko ububasha bw'Imana Data bwaranzamuye umubiri na roho yanjye. Ubu ndi mu bwami bw'ijuru, ntabwo nigeze mpfa, ndi muzima. Nta kuntu umwana wanjye yagombaga kuzuka ngo hanyuma abe ari njye watererana, ntabwo byari gushoboka. Muri Kiliziya Gatolika banshidikanyaho, wagera mu yandi madini ariya y'ibihagi, yavutse kubera inyungu za bamwe baharaniraga kurwanya Kiliziya Gatolika, byo bikaba ibindi. Bana banjye, ntabwo napfuye, ndi muzima. Umuzimu ntabwo avuga, umuzimu ntabwo akora ibyiza, umuzimu ahora atesha abantu, ahora abuza abantu amahoro. Njyewe ndi muzima, ntabwo ndi umuzimu. Abo banyitiranya nibasenge, nibampamagare, nzabiyereka maze banyemere. Bana banjye, hari abanshidikanyaho ku bubyeyi bwanjye.
Bana banjye, nabyaye umwana umwe ari we Yezu Kristo. Bana banjye, nta bandi bana nigeze mbyara. Nimurekeraho kuntuka. Ndi umubyeyi wanyu kandi mwese ndabakunda. Bana banjye, ndi umuziranenge. Nta kuntu umwana wanjye Yezu Kristo yagombaga kuza mu nda yanduye. Ntabwo byari gushoboka. Bana banjye, Yezu Kristo ni umwana wanjye, ariko n'Imana yanjye icyarimwe. Ku isi naramuramyaga. Igihe nabaga mutwite naramuramyaga, nkamuhobera, nkamwiyambaza, nkamusenga nk'Imana ntwite. Maze kugera ku isi byabaye akarushyo, kandi ari mu nda yanjye navuganaga nawe, yaramvugishaga. Amaze kugera ku isi, umunsi umwe naramubuze, yagiye kwamamaza ingoma y'Imana, ariko ntabwo nigeze ntandukana nawe. Nubwo nabaga mushakisha, hari aho nageraga akansanganira, mu kandi kanya nkamubura. Bana banjye, nimwisunge imibabaro yanjye mitagatifu, nimwisunge ububyeyi bwanjye butagatifu, nimunyiyambaze ubutitsa. Ndi umubyeyi wanyu, ntabwo ndapfuye, ndi muzima. Abanyibeshyaho rero, abo nibantega amatwi basobanukirwe. Ntabwo napfuye, ndi muzima. Umuzimu ntuvuga, umuzimu ntukora ibyiza. Niyo wiyerekanye uje kubuza abantu amahoro. Njyewe rero ndi umubyeyi ubakunda kandi ubifuriza ibyiza byose. Bana banjye, ndi umubyeyi usanganwe impuhwe, kandi ndeba hose icyarimwe. Babarira banyiyambaza, ngabana banyigometseho, ko wahishaga ibyo wakoraga ubwo wabeshaga nde. Bana banjye, Imana Data yampaye ububasha bwo kubona imitima yanyu, ibyo murimo. Rero ntihakagire umbeshya ngo arankunda kandi atankunda, aranyemera kandi atanyemera. Ariko nutanyemera, umwana wanjye yaranyemeye. Nutankunda, umwana wanjye arankunda kandi yarankunze. Ariko guhitamo kuza mu nda yanjye nkamubyara. Nutampa agaciro, umwana wanjye yarakampaye. Nutampesha agaciro, umwana wanjye yarakampesheje mu isi, ndetse akampesha imbere y'abamarayika n'imbere y'abatagatifu bose. Bana banjye, nutanyiyambaza uzagwa ruhabo, kuko kuba imfubyi bitera ishavu. Bana banjye, ntimukigire imfubyi mufite mama wanyu wo mu ijuru, ubakunda kandi uhora abasabira ibihe byose. Bana banjye, imfubyi nizizirikane ku mubyeyi wabo. Iyo wabuze mama wawe, ukabura so wawe, uba wumva umeze ute? Rero ntimukanyitaze, ndi umubyeyi wanyu, ntimukigire imfubyi mumfite. Ndi umubyeyi usanga
wigometseho ko wahishaga ibyo wakoraga ubwo wabeshaga nde nimwiyegurire umutima wanjye utagira inenge mubutuze mu ngo zanyu abana banyu nimubanture mu mutima wanjye utagira inenge imiryango yanyu nimuyinture munyiyegurire mu mutima wanjye utagira inenge bana banjye nimumpereze kiliziya n'abayigize mwese mu mutima wanjye utagira inenge bana banjye umutima wanjye nta nenge igira bana banjye agaciro cyangwa ibyubahiro muha ababyeyi banyu kuki mutakimpa cyangwa ngo mumpeshe agaciro mu buzima bwanyu hari benshi bampunze hari benshi bantuka ngo ni umugore nk'abandi hari benshi bambona cyangwa banyumva bagacira ariko bose ndabakunda kandi nabo n'abana banjye mpora mbatura umwana wanjye iteka bana banjye ni kenshi ubona muri mugenzi wawe mo ikintu oya mugenzi wawe naho yagucumuraho ni umwana wanjye kandi umwana w'Imana banza urebe icyiza kimurimo mbere yuko umuhindura ikintu bana banjye dore shitani nijya muri roho y'umuntu maze ikamutera umutima mubi bigatuma kwanga rero bana banjye ndifuza ko murenga iyo ntambwe mukabona muri mugenzi wanyu mu ishusho y'Imana urwo rukundo nakurehesheje nawe ukarurehesha abandi bana banjye ndacyafite byinshi byo kubigisha ndacyafite igihe cyo kubagira inama ndacyafite byinshi nababwira bana banjye nimukundane kandi mugenzi wawe mubonemo ishusho y'Imana muzirikane ko umwana wanjye yababaye akababarira bose muzirikane ko umwana wanjye yababajwe n'abo yakijije n'abo yagiriye neza abo akaba ari bavuga ngo nabambwe ariko abo bose yabonagamo ishusho y'Imana ntawe yigeze yanga kubera ko yarazi neza ko ari ikibi kibibatera kugira ngo bose bavuge ngo nabambwe kandi nta kibi yari yakoze bana banjye nubwo rubanda rwampemye ruvuga ruti reka turebe ibye ariko nta n'umwe nanze kuko bose nababonagamo ishusho ya data ahubwo umwanzi wari ubibasiye mparanira gusenga mbwira data nti bakize uriya mubi bahumure ubahe amaso abona babone maze bakire nabo bakwemere bana banjye urukundo rwanjye nduha buri wese mu batuye ku isi bana banjye dore umuvu w'amaraso uri gutemba hirya no hino ku isi amaherezo yanyu ni ayahe bana banjye
Bana banjye, muzabona ibibagora igihe cyose muri ku isi, ariko nimuhumure, turi kumwe namwe. Umwana wanjye bari hafi, kandi isi yarayitsinze. Iyi si yanyiragoye, isi yanyiraruhije, nanjye nayubayemo. Mu gihe cyanjye byari byoroshye cyane, kuko ibyaha biri gukorwa muri ibi bihe ntabwo igihe cyanjye byari biriho. Ubu birakabije. Mu gihe cyanjye benshi ntabwo bari bazi Imana, ariko muri ibi bihe ikibabaje ni uko benshi bavuga bati tuzi Imana, twahawe batisimu. Utaraherewe batisimu muri Kiliziya Gatolika, yaherewe batisimu n'ahandi. Ariko birababaje kuba icyaha gikomeza kwiyongera mu mitima y'abantu, ubugomera-Mana bukomeza kwiyongera. Birababaje ko ubuhakana-Mana bukomeza kwiyongera, kandi hari benshi bitangiye inkuru nziza bakayamamaza, ndetse hakagira n'abayipfira. Muzakomeza kunangira umutima kugeza ryari, bana banjye? Bana banjye, nimusenge mbere ya byose, mukunde Imana kuruta byose, mubabarirane bamwe ku bandi, mwicuze ibyaha byanyu, kandi musenge nta buryarya. Mwitaze ikintu cyose cyabatandukanya n'urukundo rw'Imana Data, kandi ntimukagire ubwoba. Umwana wa Nyakibi niwe urangwa n'ubwoba. Ndavuga umwana wa Nyakibi, uriya wiyeguriye Sekibi, akitaza imigenzo myiza ya Gikristo. Niwe uhora afite inkeke, kuko shebuja amuhozaho igitutu. Data rero mwe yabahaye kugira ubwigenge muri we, nta gahato abashiraho. Umutimanama wawe niwo ukubwiriza icyo ugomba gukora. Utagikora ukacyihorera, ariko kandi umutimanama wawe wakubwirije. Bana banjye, muri ubwo bwigenge ntimukabyitwaze, kugira ngo mutazayoba, kugira ngo mutazaruhama, kugira ngo mutazatwarwa na serwakira. Ahubwo ubwigenge mwahawe nibubafashe gukora imigenzo myiza. Ubwo bwigenge mwahawe nibubafashe kugirira inyota y'ingoma y'ijuru. Ubwo bwigenge mwahawe nibubafashe kurangamira Imana mudahumbya. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, nimugire amahoro. Bana banjye, nimugire amahoro. Bana banjye, nimugire amahoro. Mu minsi iri imbere mugiye kubona byinshi. Hari ibisimba byateye hano ku isi yanyu, hari ibyago bitandukanye. Ibyo byose murabiterwa nuko hari benshi banangiye umutima, bakomeje babagomera-Mana. Ariko dore ivugururwa ry'isi riragereje. Dore ivugururwa rya muntu riri hafi. Umwana wanjye w'ikuzo yaje ku isi yanyu. Bana banjye, uwo mwari mumutegereje kuva kera na kare, ariko yaraje. Ndashishikariza abantu kumwakira, umwami w'ikuzo. Ari byo bivuga umwami ubengerana ikuzo ry'Imana Data,
cyangwa Yezu Kristo umwami ubengerana ikuzo ry'Imana Data. Dore ari ku isi yanyu kandi yarabimenyesheje. Kiliziya nimwakire, hanyuma ishishikarize bose kumwakira. Dore hashize imyaka irenga 2000 uwo mwami w'ikuzo mumutegereje. Nguyu rero araganje, kandi ikimuzanye ni uguhemba no guhana, ari byo guhana no guhemba. Bana banjye, dore ngo waraje azanwa no gukubura, azanwa no gukubura, azanwa no gukubura, azanwa no gukubura, azanwa no gukubura mu nzu ye, azanwa no gukubura ahantu hatandukanye, azanwe no kwima ingoma. Namara gukubura azima ingoma, kandi azima ingoma ari mu gihugu yagennye cy'u Rwanda, kuko ari naho yigaragarije, ari naho yabimenyeshereje. Bana banjye, niyo mpamvu mbashishikariza gusenga, kandi mugasenga mutarambirwa. Muhamagare uwo mwami w'ikuzo kugira ngo asukure roho zanyu, kugira ngo asukure imitima yanyu. Dore yarabimenyesheje. Abaha ishapure muzajya muvuga mumwiyambaza. Nimuyivuge, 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 kugira ngo abasukure. Bana banjye, nongere mbisubiremo, isukurwa nirirangira umwami w'ikuzo azima ingoma. Hari ababyitiranya, hari n'abari kubyitiranya, ariko ni ukudasobanukirwa. Bana banjye, umwana wanjye ntabwo ari ikimanuka nk'uko benshi mubivuga. Ntabwo umwana wanjye ari ikimanuka. Yavuye mu ijuru, ndamutwita amezi 9, ndamubyara, ndamwirerera, ndamwonsa, ndamuheka, ndamutamika, nuko aba umugabo ajya mu butumwa bwari bwaramuzanye ku isi. Ubutumwa bwaburangije, yongeye gusubira kwa se, asiga ababwiye ati nzagaruka kurangiza ibihe. Asiga ababwiye ati nzagaruka nzanwe no guhemba. Abeza nkabashira ukwabo, ababi nabo nkabagenera igikwiye. Ibyo byose mu gitabo gitagatifu, ariyo Bibiliya ntagatifu birimo. Bana banjye, umwana wanjye si ikimanuka. Dore intumwana ntoya ku isi ziraganje, dore intumwana haye kwamamaza ibyanjye ziraganje. Bana nakunze, bana nahetse, bana nabibye mu rukundo rwanjye, dore ndi kumwe namwe. Bana nakunze, bana nahetse, dore ndi kumwe namwe. Ngizi imbuto nabibye, ngizi imbuto nabibye, ngizi imbuto nabibye, ziraganje, zirakuze. Bana banjye, nimugire amahoro. Ibyishimo by'umwana wanjye Yezu Kristo nibisakare mu mitima yanyu, kandi mwebwe nahaye ubutumwa buri wese ku rugero rwe, muharanire kubukora no kuburangiza neza, kuko nzabibahembera. Ubutumwa bwanjye ni mu busigasire neza, kuko igihe kigeze. Dore imiryango Imana Data yarayifunguye,
Bana banjye nta mahwa akiriho. Bana banjye dore urumuri rurasagambye. Urumuri rwa Kristu dushimiye Imana. Urumuri rwa Kristu dushimiye Imana. Urumuri rwa Kristu dushimiye Imana. Nimusabire n'abariya batoteza abandi kugira ngo nabo tubahindure, kuko twaziye buri wese tutagize n'umwe dusubiza inyuma. Bana banjye ndi umubyeyi wanyu kandi ubakunda, ubahoza ku mutima iteka ryose. Bana banjye mbifurije umunsi mwiza w'umutima wanjye utagira inenge. Mbifurije kugubwa neza abana banjye kuri uyu munsi no guciye ikibu, kandi nabageneye ingabire zikwiye. Nimuzisigasire rero kugira ngo izo ngabire zibatsindagize, muzangereho nta na kimwe mwishe. Nimukomeze musenge, musabire ubutumwa bwose tubaha, kuko igihe kigeze byose bikajya habona. Kiliziya y'Imana Data iraganje. Ese mujya musubira mu butumwa twagiye tubaha mu bihe bitandukanye? Nyamara mugiye mubusubiramo mukajya ku mbuga zitandukanye twabahaye, mwakumva byinshi maze mugasobanukirwa. Ntacyo tutababwiye muri kubona muri ibi bihe, ari intambara twarazibabwiye, ni byinshi ibirwanira mu mitima yanyu twarabivuze. Ubwicanyi bwa hato na hato, ibihugu bitera ibindi, byose twarabivuze. Ntacyo tutababwiye bana banjye. Mugerageze gusubira mu butumwa twabahaye, iki ni igihe cyabwo. Bana banjye, Imana Data yantumye kubasuhuza no kubaha umugisha wayo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bana banjye, nimukunde umwana wanjye mubikuye ku mutima. Mumuhamagare cyane mubikuye ku mutima, mutamwitaje. Ese uzavuga ko unkunda, utankundira umwana ntubumbeshye. Muravuga muti ntawe ukunda umwana ngo yange nyina, kuko nibyo. Ukunze umwana akanga nyina waba ashaka kumurya. Bana banjye, ugiriye impuhwe umwana ntazigirire mama we waba ashaka kumurya. Umwana na nyina ni ntatana. Nongere mbisubiremo, umwana na nyina ni ntatana. Mujye muzirikana amezi 9 umubyeyi atwite.
umwana na nyina ni inyama imwe, umwana na nyina ni amaraso amwe, umwana na nyina ni impumeko imwe. Ikibatandukanya ni imitima, kuko Imana ariyo yaremye umutima wa buri wese, ikamuha n'ubwigenge kubera icyo ishaka. Bana banjye, njye n'umwana wanjye turi ntatana, kandi umutima wanjye n'umutima w'umwana wanjye nimuyisunge. Bana banjye, nimwubahane kandi bamwe ku bandi, ntimugasuzugurane ngo mugirirane amakimbirane ya hato na hato. Iyo mwagiranye amakimbirane, ni Shitani uba wabateye. Rero nimwiyake Sekibi n'ingabo ze kugira ngo mugire amahoro. Bana banjye, mbasigiye amahoro kandi mbaraza urukundo, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bana banjye, nimukomere. Isi yose irakurata, Mariya wabyaye Umwami. Nimubumbure Bibiliya zanyu, bana banjye, kandi aho mubumbura muze kuhandika, muze kuhasangizanya, maze iryo jambo muri medite mu mitima yanyu. Nimusubire mu butumwa twabahaye kenshi kenshi. Iyo uhoze ku isoko ntabwo ugira inyota, nta nubwo uyoba, ahubwo iyo soko irakuyobora, bigatuma uhorana umugambi mwiza wo gukorera Imana, kuyikunda no kuyiyoboka, wiyobokanye umutima utaryarya. Nimuharanire guhinduka kugira ngo muhindure n'abandi baje babagana. Nimuharanire kwitwararika mu byo muvuga, mu byo mukora. Nubwo hari abo mbona bafite Shitani yatereye abantu batandukanye kugira ngo babange, ariko nimuhumure, nimusenge kandi musabire abo bose kugira ngo uwo mwanzi wabatereye ahashwe burundu. Hari abo mbona bafite abaturanyi batabakunda, hari abo mbona bafite imiryango itaboroheye, hari abo mbona imiryango yabo irimo amakimbirane, hari abo mbona abana babo barabananiye, hari abo mbona abana babo babashingaho ijosi, hari abo mbona abafite abo bavukana batabumva, ariko ibyo byose nimubinture bana banjye, ndi kumwe namwe. Ntimukabe nkabo, ahubwo nimubasabire, kuko n'umwanzi wababibyemo urubuto rubi, n'umwanzi wababibyemo urumamfu. Rero nimusabire abo bose, mubasabire, mubanyegereze, mubature mu mpuhwe z'Imana ku manywa ndetse na nijoro, mubanture muri rozari ntagatifu kugira ngo mpindure ibikorwa bibi byabo. Bana banjye, muramenye ntimukabange, ahubwo muje murushaho kubakunda.
ntabwo ari bo. Yuda Isikariyoti amaze gushira umwana wanje mu biganza by'abanzi be, ndavuga bariya bari barimo ikibi, shitani yari yarahumye amaso, ibahuma ubumuntu, ibaka ubumuntu, nuko bica urubozo umwana wanjye. Amaze kubigenza atyo, yariyahuye. Kubera guterwa isoni n'ikibi yari amaze gukora. Niyo mpamvu mbashishikariza abana banjye gusabira abo bose mutabahutaje, ko ntabwo ari bo. Ntawanga kuba umuntu mwiza. Uwabaye imbata ya Sekibi mubibona, nimumusabire. Abo muvukana mubona barabaye imbata za Sekibi, abo muturanye, ababyeyi banyu, ababyara banyu cyangwa abakuru banyu, ababyeyi banyu, abo bose mubona Sekibi bakoresha ibidasanzwe, nimubanyegereze bana banjye, mubasabire kugira ngo mbatsindire ikibi. Abo urubyaro rwanyu rwananiye, nimurunyegereze. Muririnde kujya mu bapfumu bya hato na hato, kuko umupfumu nubwo umwishingikiriza, ariko uragenda ukamugeraho ibyo agukorera ibibindi, aho kugira ngo agukize ahubwo agusubizamo. Bana banjye, nimwirinde ibyo byose, murangamire ijuru. Ijuru rifite byose, nimurirangamira mu kuri nta buryarya, ntacyo muzabura. Bana banjye, mbashize mu biganza, ntabwo mbabujije kwivuza. Usuzugura muganga arakagwa mu maboko ye, niko Bibiliya ivuga. Nimushimire Imana yahaye ubwenge abantu batandukanye. Amahumane abaho, abahumanya abandi babaho, ariko nibona icyo gihe byagenze gutyo, nimunyiyambaze kugira ngo mbayobore, mbereke igikwiye. Nta kinanira Imana, bana banjye. Muzazirikane mwene Sirake umutwe wa 38. Rurema bintu turakwitabye, dukize ubwandu tuguturane umutima ukeye ibyo wihangiye ku bwende bwawe. Bana banjye, nimugire amahoro. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, baraza urukundo. Kuko isi yose indata nk'umwamikazi n'umubyeyi w'Imana, namwe nimujye mubikora munyiyambaza, mbari hafi. Baraza urukundo, nimusigare amahoro. Kuri iyi tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka wa 2024, nongeye kubaraga urukundo. Nongeye kubaraga urukundo rwanjye.
nongeye kubaraga urukundo rwanjye, nimukundane bya kivandimwe kandi mwitandukanye icyitwa ikibi cyose cyababaza umwana wanjye. Mumukunde, mumwiyegurire kandi muhongerere ibyaha byanyu ndetse n'ibya bisi yose. Mudufashe gukiza isi, bana banjye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, bana banjye ndabakunda kandi musigapfa.